inshuti za tujijurane rero mbanje kubasuhuza. Uyu munsi nk'uko twakomeje kugenda tubireba muri video ziheruka, turacyakomeza kurebera hamwe ubushakashatsi ndimo nkora ku mateka n'umuco by'u Rwanda ndetse n'u Burundi, kuko ntushobora kuvuga amateka y'u Rwanda utavuze ku mateka y'u Burundi. Uyu munsi rero tukaba tugiye gutangira igice gikomeye cyane mu mateka y'u Rwanda. Ni igice kirebana kuva intambara ya mbere y'isi yarangira, mu masezerano yasinywe nyuma y'itsindwa ry'Ubudage, yasinyiwe i Versailles mu 1919 ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa gatandatu. Aya masezerano rero ni amasezerano akomeye cyane ku buryo ibiyakubiyemo n'ibiyavamo byagize ingaruka zikomeye ku mateka y'u Rwanda. Cyane cyane nkaba nagira ngo mbibutse yuko u Rwanda rwakolonijwe n'Ubudage kuva Umudage wa mbere yahura n'umwami w'u Rwanda Rwabugiri bagahurira i Kageyo. Icyo gihe twari mu mpera z'umwaka w'igihumbi kimwe magana inani na mirongo cyenda na kabiri. Nyuma rero kuko twari koloni y'igihugu cy'Ubudage, Ubudage butsinzwe, icyo gihe u Rwanda kimwe n'ibindi bihugu byari byakorezwa n'Ubudage icyo gihe, twavuga u Rwanda n'u Burundi, Tanganyika, twavuga Togo, twavuga za Cameroon cyangwa se Namibia n'ibindi bihugu byo mu nyanja ya Pasifika. Byabaye rero iminyago. Aya masezerano rero y'itsindwa ry'igihugu cy'Ubudage n'ibyo n'ibihugu byari bifatanyije mu ntambara ya mbere y'isi, nagira ngo mbereke ko mu ngingo yayo ya 22 niyo ingingo ya 22 tubona article 22 byanditse mu Gifaransa. Aya masezerano ashobora no kuboneka mu Cyongereza ku basoma Icyongereza. Isoma mu Gifaransa nyuma nsobanura mu Kinyarwanda, aho ivuga iti: les principes suivants s'appliquent aux colonies et territoires qui, à la suite de la guerre, ont cessé d'être sous la souveraineté des États qui les gouvernaient précédemment et qui sont habités par des peuples non encore capables de se diriger eux-mêmes dans les conditions particulièrement difficiles du monde moderne. Genekereje mu Kinyarwanda avuga ngo iti: amahame akurikira niyo azakurikizwa kuri za koloni n'intara byayoborwaga n'ibihugu by'Ubudage n'ibyo byari bifatanije. Ibyo twavugamo nka empire ya Turkiya yari yarifatanije n'Ubudage, nabyo byatsindiwe hamwe. Ariko izo ntara zikaba zituwe n'abaturage badafite ubushobozi, cyangwa se bafatwaga nk'abadafite ubushobozi bwo kwiyobora bonyine mu bihe bikomeye by'isi bitaga yateye imbere y'icyo gihe. Bagakomeza bati: le bien-être et le développement de ces peuples forment une mission sacrée de civilisation.
Et il convient d'incorporer dans le présent pacte des garanties pour l'accomplissement de cette mission. Iyi nteruro irakomeye cyane, ni ukuvuga ngo imibereho myiza n'iterambere cyangwa se n'amajyambere by'abo baturage bikaba bikoze ubutumwa ndengakamere cyangwa se ubutumwa burenze umuntu cyangwa se ubutumwa butagatifu bw'ikwirakwizamuco. Nagira ngo rwose ahangaha mbisubiremo, le bien-être et le développement de ces peuples forment une mission sacrée de civilisation et il convient d'incorporer dans le présent pacte des garanties pour l'accomplissement de cette mission. ni ukuvuga ngo imibereho myiza, ubuzima bwiza n'amajyambere cyangwa se n'iterambere by'abo baturage ni inshingano ikomeye ndengakamere y'ikwirakwizamuco w'abanyaburayi. Birumvikana bikaba ari ngombwa bikwiriye gushyira muri aya masezerano, ni ukuvuga muri aya masezerano uburyo iyo nshingano izashyirwa mu bikorwa. Bagakomeza bakavuga ati: la meilleure méthode de réaliser pratiquement ce principe est de confier la tutelle de ces peuples aux nations développées qui, en raison de leurs ressources, de leur expérience ou de leur position géographique, sont le mieux à même d'assumer cette responsabilité et qui consentent à l'accepter et les exerceraient cette tutelle en qualité de mandataire au nom de la société. Hano muri intero bakaba bashatse kuvuga ngo uburyo bwiza bwo gushyira mu bikorwa icyo gikorwa ni ukuragiza abo baturage cyangwa se ibyo bihugu byayoborwaga n'Ubudage bavuga ko bidafite ubushobozi bwo kuba byakwiyobora byonyine, bakabiragiza kubera impamvu zitandukanye, kubera ko ibyo bihugu bidafite ubukire bwinshi, kubera aho biherereye, kubera se uburyo bingana, bakabiragiza ibihugu byitwaga ko byateye imbere gusumba ibindi icyo gihe mu byatsinze ariko intambara ya mbere y'isi. Hanyuma bikaza bikora nk'indagizo babikorera mu izina ry'umuryango w'abibumbye nawo washinzwe n'aya masezerano wiswe icyo gihe la Société des Nations. Le caractère du mandat doit différer suivant le degré de développement du peuple, la situation géographique du territoire, ses conditions économiques et toutes autres circonstances. Imiterere y'iyi manda cyangwa se y'indagizo y'ububasha izaba iri mu nzego zitandukanye. Aha nkaba nagira ngo mbabwire ko muri izo nzego zitandukanye nyuma haje la Société des Nations, yaje gusimburwa na ONU, nyuma y'intambara ya kabiri y'isi. Ariko intambara ya mbere y'isi irangiye, muri aya masezerano mushobora kubona ahantu ari hose aho mwayashakira cyangwa se kuri blog yanjye, ni amasezerano azwi cyane, kuyabona biroroshye mu ndimi zitandukanye. Le caractère du mandat doit différer suivant le degré de développement du peuple, la situation géographique du territoire, ses conditions économiques et toutes autres circonstances. Ni ukuvuga ngo ubwo bubasha, iyo ndagizo ihawe igihugu gikize ku gihugu kigomba gutezwa imbere no gukwirakwizamo umuco bita civilisation y'abanyaburayi. Icyo gihe byagomba gushingira uko ku rwego rw'iterambere rw'abaturage batuye icyo gihugu cyangwa se iyo ntara, aho iyo ntara iherereye, aho ubukungu bwayo n'ibindi. Nkaba nabwira ko rero ni kuri iyi ngingo ya 22 hashinzwe ibyo bita la commission des mandats et de tutelle.
iyo komisiyo rero nyuma yaje gushyira ibihugu byaragijwe cyangwa se byaragijwe ibindi ibihugu bikize kugira ngo biyoborere uyu muryango w'abibumbye, inshingano byari bifite ariyo kuzabigeza guteza imbere abo baturage n'ibyo bihugu mbere y'uko bihabwa ubwigenge. Ibyo bihugu rero byagiye habayeho inzego eshatu, habayeho urwego A, habaho urwego B, haba n'urwego C. Mu rwego A ni ibihugu bavugaga yuko ari ibihugu byateye imbere, byashoboraga kwiyobora, byari bikeneye gusa yuko ibindi bihugu bireberera buke. Ibyo ni ibihugu byari byisanzwe bigize Empire ya Turkiya, tuzabireba mu kindi gihe. Hanyuma u Rwanda rero, Tanganyika, Rwanda, Burundi, Tanganyika, za Togo n'ibindi biba mu rwego rwa B. Hanyuma hakaba n'urwego rwa C rero rwarimo uturwa dutoya turi mu nyanja z'Abahinde n'ahandi.